Guys, nk'uko bisanzwe ni The Breaker, tugarutse tubagezaho amakuru y'imyidagaduro agezweho hano mu Rwanda. Ubu ngubu ikivugwa cyane ni video nshya ya Knowless y'indirimbo yise Ujya Unkumbura. Witegereje neza ku munota wa 2 n'amasegonda 18, nk'uko mubireba hano, amanura akaboko agakoza hagati y'amaguru, nk'uko mbere twajyaga tubimubonaho mu ma roadshow ya Guma Guma no mu bitaramo bitandukanye. Abantu baribaza: ese niyo mpamvu ituma Knowless yikora hagati y'amaguru nanone? Ntiyigeze avuga ndetse ko yagiye uko bimuzamo atabishaka. Nyamara hari abavuga ko ari ukwigana, kuko ubundi tuzi ku bahanzikazi hari nka Maestro Zigiro Jones, aho ngaho niwe tuzi, n'abandi baririmba bifata ku gitsina kabisa, nta kibazo, babikora bashize amanga. Usibye ko atari wenyine ubikora mu Rwanda, agenda mu bitaramo bitandukanye by'abahanzikazi, yaba Richard Danina nabo barabikora, ubona banyuzamo bakifata hagati y'amaguru barimo bararirimba, TRS, Asina, n'abandi benshi cyane ntarondora, bose nagiye mbabona ku rubyiniro bifata hagati y'amaguru, ukibaza ese icyo baba bakoramo. Icyo bakoramo, we niba ushobora kubona igisubizo watubwira, bitekerezaho iki? So see you next time, bye bye.